witwa isugi sugi ariko ngo byose bitimwe ari kuri ni sugi ni prime yeah izaba mu kinyarwanda baravuga ngo izina ni ryo muntu yego yeah Diane kuri wowe umva umuyobozi mwiza ari umuntu ukwiye kuba meza ate yego murakoze umuyobozi mwiza mbere na mbere ngomba kumva ko ari umuntu waba wubaha abantu ayobora mbere na mbere nkishyire hejuru cyane ngo abantu ayobora bamutinye ahubwo bamwiyumvemo kuko niyo hari ikibazo iyo bamutinya batinya kukivuga ariko iyo umuyobozi abantu bamwiyumvamo n'ibibazo byose bihari barabivuga abaturage none bikaza gutanga umusaruro mwiza ariko hari abaturage bicecekera kuko batinya umuyobozi rero umuyobozi mwiza mbere na mbere mba numva akwiye kubanza akubaha abaturage be ayobora kuko n'ubundi badahari nabwo aba ari umuyobozi yego murakoze Diane ubona mu Rwanda muri rusange nk'aho utuye dufite abayobozi beza bujuje ibyo bintu uvuze yego kuko rero dufite abayobozi beza hari gahunda nyinshi bashyizemo imbaraga zo kurwanya ubukene yego ubona wowe ari zihe gahunda nk'ebyiri leta yashyizemo imbaraga cyane kugira ngo turwanye ubukene twiteze imbere murakoze mbere na mbere gahunda ya mbere leta yashyizeho kugira ngo igabanye ubukene mbere na mbere iyo nziza ngiye mbona cyane ni igihe inka mu Nyarwanda kubera ko inka turabizi akamaro kacu kazo zose turabizi ko iyo ufite inka ugira amata ukagira n'umusaruro wundi w'ifumbire n'ibindi bindi tuzi ku nka ibyo bintu bihari ubukene buragabanuka ikindi cya kabiri rero ni uguteza imbere uburezi bw'abana mu mashuri ngo abana bajye biga icyo kintu iyo umuntu yize akenshi bavuga mu zindi ndimi ngo ni fondation y'ubuzima akenshi iyo utize ntabwo ugira base mu zindi ndimi y'ubuzima ariko kenshi iyo ufite amashuri kandi leta yabiteje imbere rero iyo ufite amashuri biragufasha ukazashaka n'akazi neza ukajya unahangana ku isoko mpuzamahanga urumva rero ko ubukene mu gihugu buba bugabanutse murakoze